Umukobwa wanjye afite imyaka, ari hafi kugira 9. Yitwa nde? Amazina Yitwa yabo hari ukuntu Ella. yenda gusa, Ella, Ele. Ella. Njya nyabona. Ella ejo bundi yambwiye ngo filime yahimbye inkuru, arayimbwira. Yarambwiye ngo nahimbye inkuru iteye ubwoba. Muri classe yabo yarayivuze, abana bamwe bagira ubwoba. Ndamubwira: "Se iyo nkuru yitwa ngo iki?" Ifite n'izina ryayo. Arayimbwira turi mu modoka tuva ku ishuri, dutashye. Ngera ahantu ndatangira ndavuga: "Se uno mwana ibintu ambwira niwe wabihimbye cyangwa yabikopeye ahantu?" Kuko hari ukuntu ajya ambeshya rimwe na rimwe, agafata nk'igishushanyo akakidekarika. Agira ngo akwemeze. Agira ngo anyemeze, ariko azi gushushanya. Afite impano yo gushushanya. Iyo ntarinzi.